ye 23 intare za sarambwe zimbaze gukora inzira ku murima FAO DC n'ubutegetsi bwa Kinshasa ko igihe batanze ko bemerera ibiganiro byageza ku ruhuza bwo kintambara ishobora guhagarikwa mu burasirazuba bwa Kongo ko cyamaze kurangira nyuma yo 23 n'abarwanyi babo kugeza ubu bamaze kubona formire yicakirwa ry'umujyi mu kuri uwo murwa mukuru kivuye amajyaruguru Goma ukomeje kuba ibitero karundura n'udutendo twinshi mu bikorwa na operasiyo zikomeza gisirikare ziri kumvikana isa kuyinde n'umurota kuwundi ni bikorwa bikomeye kugeza ubuturuko bagezaho nta na kimwe dusize kuri operasiyo zose zihutirwa ziri gukorwa kantu ku kandi twebwe twamaze kwashinga amatako kugira ngo tukubwire neza ibikomeje kwabera si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turagaruka hano kitsimba neza neza hano muri Nyiragongo agahuru kimbwa kahiye FDL ribazimaze nyuma yuko nazo zicishitsemo ibice zikarasa vumbi rigatomoka abayobozi bakomeye bazo bakongera guhamagara ubutitsa ye 23 yahise ifatira ibona neza ko nayo igomba guprofita yo mahirwe ikora igikorwa gikomeye aka kanya bararira yuko arika mu buryo bukomeye intare za sarambwe ntizikinanda kugeza operasiyo y'akantu ko kandi nanone kandi mu butegetsi bwa Uganda ibintu byongeye kudogera mu buryo bukomeye nyuma yuko amakuru akomeje kuvuga neza ko Yoweri Kaguta Museveni yapangiwe guhanurwa mu nde bikozwe n'umwene gihugu umunyapolitike bwana Colonel Kiza Besigye uyakaba retired uyu mugabo akaba afunzwe n'inzego z'umutekano ubwo yafatirwaga Nairobi n'inzego z'ubutasi agahita agezwe mu gihugu cya Uganda kitaraganya ngo kubera umugambi ubisha kandi ukomeye cyane inzego z'ubutasi zari zamaze guhana ahantu amakuru mu buryo bukomeye ubu ingingo z'ingenzi kuri iyi ngingo turaje tuzikubwira neza nta na kintu na kimwe dusize amakuru akomeye turayafite nanone kandi turagaruka ku Burundi buri gukomeza gushinjwa kwijandika mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi ariko ngo bukabyamaganira kuri mu buryo bukomeye nyuma yuko ingabo zabwo komeze gushinjwa icyasha mu buryo bukaze cyo gukora ibikorwa bya genocide muri Kivu y'Amajyepfo ibi bakabyigurusa mu buryo bukomeye abarundi no kwica abanyamurenge sinzi icyo babifitemo inyungu kugeza ubukano kanya birakomeza kubagaruka ku mutwe General Neva sinzi icyagamije ndaje ngo amakuru kugeza ubu y'ingenzi nanone kandi turagaruka hano ku butaka bwa Sake tukubwire neza ku isasu uri kuvuza ubuhuha imijugujugu y'ibisasu kimoka imijugujugu y'ibisasu hejuru kwa Madimba imijugujugu y'ibisasu hejuru mu misozi yose ikikije aho defense zose za 23 ziri iravuza ubuhuha mu buryo bukaze cyane n'urugamba rwatangiye muri iki gitondo cyo kuri itariki ya 25 z'ukwezi kwa 2024 n'operasiyo y'akantu ku kandi n'amakuru yihutirwa kandi agezweho tugiye kukubwira ni ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibanda ikaze mwese inshuti zacu z'akadasoko muherereye hose aha ni ku muyoboro mugari amakuru agezweho yihutirwa kandi akomeye muze tubane mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzogera tubane 5/5 muri izi nkuru zikomeye n'amakuru yihutirwa akomeye kano kanya twinjiyemo duhereye neza ku kibazo gikomeye kugeza ubu leta yongeye gukubitana nacyo nyuma yo 23 yivanye byeruye mu biganiro byabyo byose bizongera kubahuza na leta kubera ko igihe batanze ngo leta izisubireho ipfukamije ku butaka yemere kuganira n'abasirikare b'intare za sarambwe baganire ku kuba ibibazo bihari ku butaka bwa Kongo byose byakemurwa kumaho hatitabajwe umuriro waka ngo waka n'abasirikare ivumbi ritumuka no ku butaka bwa Kongo ibyo byose ubutegetsi bwa Kinshasa bwarabyiregagije maze ubundi bwigira nkaho butabibona ariko ye 23 yo rwose yatanze gasopo inshuro nyinshi ariko ntibayibona ubu rero kuva bakandagira igoma rwagati leta yatitiye mu buryo bukomeye Patrick Moya biravugwa ko yahamagaye muri ye 23 imbere mu bukuru mu shaka rya AFC ibabaza niba koko bashobora kugira ubuhuza mu bijyanye na politike bakabanza bakaganira ku byo bumvikanaho ariko ye 23 babwira ko ibyo byamaze kurangira dore ko ngo nibice byinshi bashakaga ubu bagenda babikoza imitwe intoke nko burucuru yose ubamaze kwigarurirwa iyo ni teritwari yose Masisi rwose ubasigaranye uduce tutarenga 2 nabwo kugeza ubu ari kwakwa dore ko ubu ngubu Masisi ku zone ari wari hasigaye naho rwose ye 23 iri kubakubitira mu gafuka ivumbi rigatumuka ye 23 kandi sakira yigerereje mu buryo bukomeye igeze igoma rwagati iri gukora operasiyo irabona neza ko formire y'imirwano ndetse n'imirwano kugeza ubigenda yegera imbere kandi koko ishobora kugeza ku nsinzi y'agatangaza bari zigiye kirekire ndetse bamaze iminsi banyotewe mu buryo bukomeye kugira ngo byibura FAO DC yemera neza ko yatsinzwe mu bikorwa bikomeye cyane ikomeje kumvikanamo muri Kivu y'Amajyaruguru aka kanya rero ubu tuvugana ye 23 intare za sarambwe ubu ziri mu bikorwa bikomeye cyane byo gukora amasuka igoma rwagati operasiyo zikomeye akantu ku kandi tubagezaho ibyo bikaba impamvu ikomeye cyane berekana neza ko ubu bafite ijambo ndetse n'icyo kuvugiraho koko ngo itari mu mwanya mwiza wo kongera gusaba ibiganiro isa nk'aho itinginga ahubwo ivuga ko ngo bashaka guhura nabo nabwo basa nk'abikiza mu biganiro by'uburimanganyi ndetse no guca ku ruhande dore ko n'ubu ngubu batemera ko ari bo barwana kuri ubu butaka bakivuga ko ari ingabo z'u Rwanda zirwana kuri ubu butaka ko ye 23
gatatu ntayihaba. Ibyo byose n'agasuzuguro leta yashize muri ibi byose bikaba bikomeje kwemeza neza ko ye 23 koko igihe cyo kuganira cyarangiye, ko ubwo ikigezwe ari isasu ryaka n'umuriro waka, uzotsa kurusha abandi n'uzemera gashira intwaro hasi akemera ibyo bwumvikane, maze ubundi ibintu bikarangira mu buryo bukomeye. Ibi nanone bikomeje kuza mu gihe ubutegetsi bwa Kinshasa burukumvikana mu zindi propaganda zikomeye zirimo no kuyongera kwishoza y'intambara ikomeye mu gushyigikira FDLR ngo zikomeze ziganze imbere mu butegetsi, yewe ziganze n'abategetsi, dore ko basigaye bavuga amagambo asa nkaho ari kubwirwa neza neza n'aba FDLR, gushishikariza imfungwa gutera u Rwanda ndetse no kwica abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda hano ku butaka bwa Kongo. Ibyo u Rwanda rwamaganiye kure nanone bifitanye isano neza neza n'ibyo 23 irwanya kuri ubu butaka mu buryo bukomeye, bikaba impamvu ifatika kandi yeruye yerekana ko 23 gifite akazi kenshi kandi gakomeye igomba gukora mbere yuko iganira na leta, ari nawe intandaro kugeza ubu yaturutseho yuko 23 igihe cyo kuganira na leta n'ubutegetsi cyamaze kurangira, batakigikeneye na gato. Ubwo ngo nibatuze nabo barwane, uzatsindwa rwose ngo bwazemera amanike intwaro maze ubunda y'u Burundi, niko biteye cyane. Ureka tunyarukira hano muri Nyiragongo aho bita Kitsimba rwose rwose, isasu ryavuze ubuhuha n'operasiyo kugeza ubuzahere kuri FDLR ebyiri, imwe ngo ari iyobowe no bita Majoro Maisha. Uyu Majoro Maisha yashwanye n'izindi FDLR kugeza ubu ngo zari muri ako gace zipfubujura n'ibikorwa kugeza ubu bikomeye by'ubwambuzi bakoze kugabana biba biranze ivumbiri baritangiye gutumuka, barasanye bivugwa neza ko imirambo zigera kuri 50 arizo zahise zihagwa ko kanya zabo basirikare. General Omega kuri iki gisirikare yagerageje gukomakoma ibintu bibi by'ubusa kugira ngo abo buhuza bongere bahuze muri ibi birindiro bamaze kugezwamo bundi bushya, dore ko na FARDC imaze iminsi bahaye ibikoresho bikomeye ngo byo kwifashisha mu mirwano n'imirwanire ikakaye cyane yo guhindukana 23 ndetse ngo bamwe kugeza ubu ngo barimo bazanwe ngo bazitabira ibikorwa byinshi cyane ngo byo gusubiza inyuma ingabo z'u Rwanda igihe cyose zaba zambutse umupaka hano muri rishamba rya Nyiragongo, dore ko ari parike n'ubundi. Ariko iyi parike n'ubundi bitewe no kuyihingagura kuyotsama amakara buri munsi imaze gucika byanyabyo, ahubwo wagira ngo habaye imboga ngari, ibintu byadogere mu buryo bukomeye. Iyo mirwano rero yasize FARDC nayo rwose ishaka kubyivanga, ariko ibona ko intambara FDLR za karapu ziribuze kuzihitana ibintu bikadogera ndetse ngo banaze ahubwo intambara ikabira rose, bahitamo kubihorera barahangana b'ubwabo. Uyu Majoro Maisha birangira ari usa nkatsinze imirwano yigariye hafi iki gice cyose, ndetse bamwe atangira no kubafata mpiri ibintu biradogera mu buryo bukomeye, baricana biba bibi cyane. Ariko asize akanya gato cyane rwose, ibyo byose ngo bakitekerezaho banagiyumva amabwiriza aturutse ku byombo, batunguwe no kubona ibindi bisasu simusiga biri kuza biri kwihurubutsa. Biba bibituyemo abandi 50 barahasigara, ijana bose barapfuye, abandi barengera iyo mu mashamba basigara bari kumva urwo babonye. 23 ibayokeje agahuru kimbwe ityo, maze ubundi bitsinze igitego cyeruye hano muri Nyiragongo. Gisasu giturutse aho bita kugeza ubu kuri defense ya mbere werekeza igoma mu kilometero kimwe, cyakoze agatangaza gakomeye na n'ubu kakirahirwa n'abo basirikare abarukutse batanze ubuhamya. Omega yarakaye ararubira mu buryo bukomeye, bivugwa neza ko ahubwo hari hato ngo yizire mu mirwano, ngo n'abatangije imirwano bose bari guhigwa bukware, ahubwo intambara igiye kuvuka ndetse no kurota hagati y'izi ngabo zombi muri Nyiragongo. Amakimbirane ndetse no guhora bicana bapfa ibikorwa bikomeye cyane by'ubusambo, ubusahuzi ndetse n'ibindi bihora bihumvikana bimaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma, ku buryo ari byo byafashe neza neza kimwe cya kabiri cy'imirwano isigaye yumvikana hano muri aka gace. Ya 23 itanafitemo uruhare, bikaba ari ikibazo gikomeye kugeza ubukeruye kandi kigiye kuzashigisha no gutesha umutwe bikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa. Amakuru dufite kugeza ubonanure aremeza neza ko Uganda irimo byago bikomeye, ngo nyuma y'uko yiwereka guta Museveni hari hato cyane rwose ngo azicirwe mu ndege ngo bita Colonel Besigye, uwo ni retired nanone kandi akaba umunyapolitiki ukomeye cyane uherutse gufatirwa i Nairobi, ngo hari umucuruzi w'intwaro bari bagiye guhura amumanipiye mu buryo bukomeye, ngo nyuma y'uko Museveni abonye ibimenyetso simusiga abihawe ngo n'uwo mucuruzi w'intwaro wamuhamagaye kuri telefone avuga ko ashaka kumugezaho amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane ajyanye n'ubwicanyi n'ubugome ngo buri gupangwa n'umwe mu banyagihugu cye. Ubwo butumwa bwe yabanje gushyirwa igitutu avuga ko bureba ubuzima bw'umukuru w'igihugu, ubundi asaba abashinzwe umutekano gutegura urugendo rumumugezaho aho bita kugeza ubukatare afite ibirindiro, ndetse akanagira n'urugo rwe mu famu ye nkuru, maze ubundi bamumugezaho amubwira ko Besigye
agiye kuzamwivugana akoresheje drone n'ibindi bikoresho bya gisirikare byinshi ngashaka kugura nawe. Uyu mugabo abajijwe ibimenyetso byose arabitanga, maze ubundi Museveni yikanga kuko arasanzwe azi neza ko uyu mugabo yateguye ibitero byinshi n'ibikorwa byinshi byo kumuhitana, ariko nanone ngo ntibigira icyo bifata. Ubwo rero ubutegetsi bwa Uganda bwahise bukora operation nini cyane kandi kakaye, yatumye umugabo afata mu gihugu cya Kenya i Nairobi ku kibuga cy'indege, yurizwe indege burende buca ahitaza mu kigo cya gisirikare, akaba ari hafungiye. Yagaragaye mu rukiko aburana kufunga n'ufungurwa ry'ibyo byaha by'ubugambanyi no gushaka kwivugana ndetse no gukora ibishoboka byose ngo ubutegetsi ngabukureho nk'uko we ahora bivuga. Nanone kandi bikaba byamugejeje mu rukiko bigacikisha igikwa mu buryo bukaze cyane. Ubu ngubu nta nkuru iri kuvugwa hano muri Uganda usibye nkuru. Ibinyamakuru birimo nka Chimp Report biratangaza neza ko uyu mugabo noneho agiye gukatirwa ngo akabavuye avanwe mu kibuga akavara muri politiki z'iki gihugu, ngo dore ko Museveni n'ubundi yahoraga mwikanga akazateza imiduruvanganyo n'imidurungatanyo zikomeye kugira ngo abe n'igihugu kugeza ubu ngo batihitiramo ibyo bibanogeye mu gihe cy'amatora ya 2027 muri uyu mwaka. Si ibyo gusa, reka nanone twinjire neza isake mu bikorwa bidasanzwe. Operasiyo zikomeye za gisirikare ziri gushegesha no gutesha umutwe ubutegetsi bwa Kinshasa. E23 intare za Sarambwe zongeye gusara zirasizura, zemeza neza ko ubuzi gishoboye imirwano ndetse n'imirwano irikakaye cyane iri kumvikana ku kibuga cy'imirwano. Isake imijugujugu y'ibisasu kuva mu gitondo rwagati saa tatu, aka kanya rwose byageze 23 gikusha, ariko nanone ntibizwi niba yahise yataka. Ariko ibisasu byari bikise kora mu bice bitandukanye birimo Kimoka, kwa Madimba ndetse no ku Makawa, aho hose 23 bivuga ko itakoze camouflage cyangwa se kaba yinjiye mu butaka iba yarimbuye burundu. Byibura ibisasu birenga 400 bifujwa kuba byarashwe 23 kugeza ubu ntibari bazingerereye hehe, dore ko nubundi yari maze kugira muri defense nini ahiri gukurikirana akantu ku kandi ku bikorwa bya gisirikare. Ngishobora kuba igitegereje ko ibyo bisasu bibanza bigakwama ubundi gahagurukana ikaza bakarwana imbona nkubone ubundi ivumbi rigatumuka nkuko byahoze muri bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Kongo. N'ubundi ibintu biracyahindura isura ndetse biracyakomeza kuba bibi, ububi bwiyongera mu bundi kubera ibikorwa byinshi cyane ndetse na operasiyo nyinshi cyane zidahwema kumvikana isaha ku yindi n'umunota ku wundi ku butaka bw'iki gihugu, dore ko ibintu bimaze kudogera ku rwego rwa nyuma. Si ibyo gusa, subirwaho ifatwa ry'umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ni rimwe rimurikomeje gutoteza ndetse no gukubita igisirikare cya FARDC mu buryo bukomeye. Muri operasiyo z'urudaca bari gutegura zose bagasanga intare za Sarambwe ziryamye amajanja mu buryo bukomeye. Kano kanya turakunyurira amakantu ku kandi uko FARDC iri guteseka n'uburyo ki ibi bintu byabateye ubwoba mu buryo bukaze. Burya ijambo ry'intare za Sarambwe rirakaze cyane kuri ubu butaka. Benshi bagize ngo ni imikino ngo cyangwa se ni urugamba rworoshe, ariko FARDC nubwo atinye kubivuga ahubwo igakomeza kwiyerurutsa ndetse ngo idahamu abaturage mu buryo bukomeye ngo bahunge bashire bave kuri ubu butaka nubwo benshi bamaze kuhava. Ubu ngubu noneho aho bigeze naho rugamba rwagezaho umwandira nyina ntiyumve mu buryo bukomeye cyane. Turababwira neza impamvu ndetse no kugeza ubu n'uburyo kibyakomeje kudogera. Ubu dufite operasiyo akantu ku kandi n'ibikorwa bikomeje kumvikana kuri uyu murwa mukuru. Ndaje ngo amakuru yizewe kandi akomeye cyane. Si ibyo gusa, ubwiyongere bw'abasirikare bari gutura rugamba ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo mu bice bitandukanye biri kuberamo intambara ikakaye, urugero nka Sake, Nyiragongo ndetse n'ahandi, bumaze kwiyongera mu buryo bukaze ku buryo FARDC isigaye ibarura ikabona abasirikare benshi baburi irengero batazwi ngo barapfuye cyangwa se ngo bari ku mirwano. Ibi byose biri mu byatangajwe na Etat Majoro mu gihe atangaga irindi tegeko rikomeye kwa Peter Chirimwami. Mu bikorwa bitandukanye kugeza ubu bya gisirikare bikomeje kumvikana ndetse biri no gushegesha bikomeye FARDC na kunyuriramo akantu ku kandi kuri operasiyo n'ibi bikorwa kugeza ubu byakomeje kuba neza neza kasoma twe ku butegetsi bwa Kinshasa. Ubu byongeye guhindura isura mu buryo bukaze cyane. Nanone kandi turagaruka ku butegetsi bwa Kinshasa bwongeye kwiteranya na UPDF nyuma y'uko ngo babashinjije ko hari ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bari kubona bidasanzwe, ko hari zimwe mu mbunda zishobora kuba ziri gukoreshwa mu bice bitandukanye birimo rugamba, ngo zishobora kuba zaraturutse ku butaka bwa Uganda mu buryo bw'ibanga. Ibi byavuzwe muri iki gitondo ubwo hashinjwaga ingabo za Uganda ngo n'abazikoreye zose muri teritwari ya Rubero kugeza ibikorwa bidasanzwe kuri 23 birimo n'ikoranabuhanga rigezweho rya gisirikare kugeza ubu ritari ryitezwe ko rishobora ngo kuboneka, birimo za Vision ndetse n'izindi mbunda kugeza ubu ngo zakataraboneka zatumye 23 kugeza ubu ikora operasiyo nyinshi ziri gusunika 23 mu bice bitandukanye turi buze ko kunyuriramo. Nanone kandi mpati ndetse naho bita bwinza gashebiri
M23 ikomeje guhatanga isomo rikomeye rya gisirikare yereka FARDC ko batiganye muri ibikorwa byose bya gisirikare operasiyo ziri gushegesha kwa resiyo ndetse n'abawazarendo bose ngo baje ngo barwanye intare za Sarambwe zamakamejeje mu buryo bukaze cyane ndakunyuriramo ko byifashe aho hose aya ni amakuru akomeye cyane kandi yihutirwa ku mutekano politiki na diplomasi wasanga hano kuri channel yacu amakuru agezweho ikaze mwese nshuti zacu z'akadasohoka mperereye hose mwibuke kubana natwe mukanda like na subscribe ni kuri buto mutuku mwibuke no gukora no kunzugira tubane gatanu kuri gatanu muri zinkuru zikomeye namakuru yihutirwa cyane turambuye duhereye neza ku bikorwa bikomeye bya M23 intare za Sarambwe zikomeje kumvikana mu ryifatwa ry'umurwa mukuru kivu ya majyaruguru Goma urugamba rwahuruje amahanga mu buryo bukomerwa nahuruje n'abayobozi ngo baze koko bamenye neza aho rugeze nibikorwa biri gukorwa ibi ni bikorwa kugeza ubu gisekedi yanze kwizera kubera amakuru y'abasirikare kugeza uwapfuye ndetse ngatizeretse akoherezamo obita madamu Judith Suminwa turuka na operations nyinshi cyane zigizwe na delegation z'abaministeri kugira ngo bamujyane makuru y'impamo ariko ibyumvishije muri aka gace birakaze cyane kuko yamenye neza ko M23 iri muri rugamba mu buryo bukomeye ruri no kugwama abasirikare benshi mu buryo bukaze cyane kubera ubwoba ndetse no gutitizwa no M23 bumvise ko gusa yavuze ko igiye gufata Goma mu buryo bwa nyabwo kubishyira mu bikorwa ngo ntibyerurwe ndetse ngo ikanarwana urugamba kugeza ubu ritari rwiteze benshi bari biteze ko ngo bazumva M23 ngo yakubise kompora hanga abasirikare ngo bari hano ariko ngo ntibari bazi neza ko M23 izakora ibikorwa byiswe infiltration ndetse no kwinjira umwanzi mu buryo butazwi igatangira gukora operation y'ibikorwa bya gisirikare bikakaye birimo kwinjirira abasirikare ikabiciraho abandi ikabatesha umutwe mu buryo bukomeye kugeza ubwo ngo bazivana muri uyu murwa mukuru ntawe ubavanyemo bagahunga kibuno mpamaguru ndetse ngo bakagira n'ubwo bagatetera mu buryo bukomeye usibye ngo kuzarambika intwaro hasi nta kindi bazakora M23 ikaza yinjira yidegembya ibikoko M23 yabonye kariyo tekanike y'ukuri kuko kurwandira abaturage barenga miliyoni ebyiri babarizwa kuri ubu butaka ni ikibazo gikomeye kuri kilometero nke cyane abaturage bapfa ni benshi cyane ku buryo M23 itakwibesha koko ngo ipfe kwinjira mu buryo bw'imbunda ngo irasagure ibintu byahita bidogera mu buryo bukaze cyane by'umwihariko n'abaturage ba Kongo bari ku rwego rw'ubusazi no gupfa kujya ku ruhande kugeza badasobanukirwe amakuru ya propaganda menshi cyane banafite kugeza ubu bamwe batanaze M23 ngo ni iki ese irwanira iki ishoboye iki n'ibindi byinshi ibyo babona ni bike cyane ubwo rero ibyo bikorwa byashigeje FARDC bitesha umutwe mu buryo bukomeye ubwo bukomeye cyane burabataha ku buryo muri uyu mujyi bamaze kudogera ndetse bikaba bibi cyane abacancuro abasirikare ba Sadeke abenshi bigumiye mu birindiro basigaye birwa bicungiye umutekano ahubwo bari gutekereza neza ko nibisasu bizabagira bagashiduka ibirindiro byabo byasenwe FARDC bitewe n'ibikorwa imaze guhombera muri uru rugamba kugeza ubu rwamaze gutangizwa kuva ku tariki ya mbere y'uku kwezi turimo kwa 11 rumaze kwishigisha ndetse no gutuma ibikoresho byabo byinshi bya gisirikare bibura rwirengero ibindi biratwitwa abasirikare barapfuye ivombe riratomoka bigeze kano kanya FARDC ifite icyegeranyo gikomeye ku buryo ta major iri kubona neza ibikorwa biri kwerekeza abasirikare kandi benshi ndetse n'abaturage benshi bamaze guhunguye mu gihe kuko bamaze kubona neza ibiri kuberamo nyuma yuko ngo abasirikare bakomeje kwikanga ko bari buraswe abenshi basigaye birwa barasa ku baturage batekereza ko ari M23 ibi byose ni ibikorwa by'ubusazi no gucanganyikishwa mu buryo bukomeye na operations zikakaye kugeza kuri uru rwego M23 yabashizeho intambwe ziwite ndetse zikaze cyane muri ibikorwa byose bya gisirikare zakomeje kumvikana gusa urugamba M23 yatangije ntirusobanutse abaturage ntibaruzi ariko bamwe bamaze gusobanukirwa ko intare za Sarambwe ziri muri uyu mujyi ahubwo mu buryo bw'ibanga rikomeye FARDC idashobora gutinyuka kubivuga kuko ibizi neza ko iramutse ibivuze uyu mujyi n'ubundi bwira bamaze kuvamo kuko ibyo bahita bakorerwa ari agahomamunwa abaturage baba babonye urwaho rwo kugira uruhande baherereraho abenshi barambiye ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ubwicanyi ubusahuzi n'ibindi byinshi bakorerwa isaha ku yindi M23 rero iracyafite turufu ikomeye cyane yo kurwanisha muri uyu mujyi ari nayo mpamvu igihagaze bwoba mu buryo bukaze cyane ngo kuko operasiyo yo kugeza ubuzipanze akantu ku kandi ari nayo mpamvu mutajya mwumva isasu cyangwa se ibindi bikorwa kugeza ubu uri kumvikana ariko abayobozi bakaba barahiye ubwoba ndetse na ita majori igashya ubwoba mu buryo bukomeye M23 iri kurwanira Goma bya nyabyo ahubwo mu byumve neza urugamba rwarakaze kurushaho si ibyo gusa reka nanone twinjire neza mu bikorwa bikomeye kandi bya gikomando bikomeje
kumvikana ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo byatumye FARDC turugamba mu buryo bukomeye. Uguhangayika kwa FARDC gufite ishingiro kuko M23 imaze kwegukana abasirikare barenga 4,000 kuva muri uku kwezi kwenyine kwatangira mu bikorwa bitandukanye muri teritwari zitandukanye by'umwihariko. Hari n'abavuga ku rugamba rukakaye cyane bakirukanka n'intwaro, ibikoresho bya gisirikare bamwe bakabigurisha ariko nabwo bakaburirwa irengero burundu, abandi bagaturugamba ntibabe bizwi ngo baherereye bakigira kwa baturage mu zindi teritwari. Ibi nabyo bikaba ikindi kibazo cyeruye cyatumye FARDC itakaza umubare munini w'abasirikare bari kubarurwa kugeza ubakabura. Nanone kandi n'ibikoresho ngo bakagenewe abasirikare bakuru bakabyirira baranababaze bose, harimo ibyo kurya, amasasu bagenewe n'ibindi bikoresho, hakibazwe bijya bikabirana mu buryo bukaze cyane. Mu by'ukuri nga benshi banabigurisha no ku ntare za Sarambwe. Ibi nabyo bikaba byongeye gukururuntu muri FARDC, ahubwo ngaho bukera bamwe bari buze kurasana mu buryo bukomeye. Abasirikare bashinzwe gukora ubugenzuzi no gukurikirana ibikoresho bya gisirikare byagiye bitangwa ku kibuga cy'imirwano bitakoreshejwe n'abasirikare, bamaze iminsi bagenzura akantu ku kandi ariko raporo zo babonye ndetse nabo bashatse gufunga kugeza ubu byose byabyaye amahari, bagashaka kurasanira iyo bikarangira babaretse. Ku buryo hano hari abasirikare ngo barenga 1,000 n'ubundi basa nk'abigometse, nubwo ngo bakiri ku ruhande rwa leta ariko isa n'isango bashobora guhinduka kubera ibikorwa kugeza ubu by'ubugizi bwa nabi no kudahinduka n'imyitwarire mibi ku rugamba n'ibindi byinshi kugeza ubu byakomeje kumvikana nubwo bukomeye. Si ibyo gusa, reka nanone tubanze twinjiye neza muri za operasiyo za kasa mutwe zikomeje kumvikana zigiye kongera kwibasira igisirikare cya Uganda ku kibuga cy'imirwano cya UPDF, ngo nyuma y'uko bavumbuye ko ari intwaro ziri gukoreshwa na M23 zidasanzwe, ariko nanone bakabona neza ko n'ibimodoka ngo M23 isigaye igendamo ngo bishobora kuba bigurwa ku butaka bwa Uganda. Dore ko hano hari uruganda rukora ibimodoka byiswe Armed Vehicles biba bifite abasirikare ngo bagenderwaho. M23 rero mu mafoto mashya yagaragayemo ifite ibyo bimodoka ngo baribwira ko M23 yaba iri kuyigura kuri ubu butaka hakoreshejwe amafaranga karundu rikura mu bikorwa byo bya gisirikare byinshi birimo rwose ngo n'agace ka Rubaya. Ibi ubutegetsi bwa Kongo biri kunuganurwa ko bigiye ngo kubitangariza isi yose, maze ubundi bakongera kwiteranya mu buryo bukomeye mu gihe muri iyi minsi bari bamaze kugirana ubushuti bw'akadasohoka. Nanone kandi bikaba byashubya umubano mugari w'ibikorwa ngo bamaze no kubagabiza ku butaka bwa Kongo, birimo operasiyo Shuja yagutse ikagera no mu bufatanye bwihariye burimo kurinda umujyi wa Butembo kugeza ubwo wari umaze kuba nawe isibaniro M23 itarakandagira, ariko nanone ngo arigiye gufata mu buryo bukomeye, dore ko nubundi yamaze nawe kugota mu buryo bwa nyabwo. Uyu kaba agace gakomeye kugeza ubu kandi k'ingenzi katuma FARDC byibura itakaza ibice by'ubugenzuzi bukakaye cyane muri teritwari ya Rubero, maze ubundi none ikaba itakaje 100% kagace mu buryo bweruye. Uyu ni umujyi mugari kandi munini cyane w'ubucuruzi watuma M23 ngo igire influence ndetse ngo n'agace kanini cyane igenzura bikaba ikiza kugeza ubu kurushaho, kuko ngo byaba ari ubwa mbere M23 igize agace nk'ako ngako k'ingenzi kandi gakomeye kari kuri urwo rwego. Ibikorwa rero bitandukanye bya gisirikare kugeza ubu kumvikana byateranya igisirikare cya Uganda ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa ni ibyago bikomeye kugeza ubikomeje kunugwanurwa, kuko ngo bari kubashinja ko babagurishije intwaro zikakaye kandi zikomeye cyane zikomeje kuzengereza FARDC igoma isake, ndetse zikanifashishwa mu gukora deployment z'abasirikare mu bice bitandukanye birimo nka Nyiragongo ndetse ngo no muri parike ya Virunga, aho ingabo za M23 zikomeje kugira ubushobozi bukomeye kandi bukakaye cyane. Si ibyo gusa, reka tugaruke Mpati, aha ni muri teritwari ya Walikare, aha ngari kumvikana imirwano kugeza muri iki gitondo. Nanone M23 yongeye kwataka mu buryo bukomeye cyane, nanone kandi ni imirwano bivugwa neza ko itari buze gupfa kurangira, kuko kuva ku munsi w'ejo M23 yasunitse abarwanyi ba Wazalendo bagakomeza nabo gupusa bashaka kurwana kugira ngo binjirane aba barwanyi, ariko bakaba bahera impande zombi muri ya tekaniki yo kwicagaguramo ibice. Ibi byose bikaba ari byo bigora cyane aba barwanyi kuko batazi kurwana batari mu kivunge. Nanone kandi bigakekwa ko itabi ryinshi babanza kugaburirwa no gushirwamo imyumvire mibi aribyo byatumye kugeza ubu imirwano yose bananira, ahubwo bakabaho kwiyahura ndetse no kujya kwicwa mu buryo bwa nyabwo muri ibikorwa byose bya gisirikare. Nanone kandi saho gusa aho bitabinza M23 iri kwakora amasuku ni muri teritwari kugeza ubu ya Rucuru. Aha ngaha rwose FDL ngo zimaze iminsi zarahibasiye mu buryo bukaze, ku buryo badatinya no kwemeza neza ko hari abantu zamaze kwivugana barenga 10 muri iyi minsi, bamwe bakaswa imitwe
abandi bakabara buri burengero bafungiye mu magereza kugeza batarigeze asobanuka kuri ubu butaka. Amakuru dukesha imbone zacu n'abadukurikirana amakuru neza neza muri aka gace ka Binza havuga ko umutekano watangiye kwangirika kuva ku tariki ya 7 ariko ya 23 igakomeza guhiga umuntu umwe ku wundi ikurikirana n'ibikorwa byose kugeza ubu abasirikare bakoraga ubikabigeze kano kanya byibura ibikorwa bigejeje kuri 65% by'ibikorwa byo guhiga abarwanyi dore ko ari n'abafashwe mbere kuva ku munsi wejo n'aka kanya urugamba rukaba rucyumvikana muri ibikorwa byose bikomeje no kuwumvikana. Gashebeli ya 23 nahira hari kugira ngo yirukane neza abazirindo bamaze iminsi barahinjiriye nabo bafite gahunda ikomeye cyane yo gukomeza kwica abaturage no gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Operasiyo y'akantu ku kandi kubikomeje kuvugwa ndetse no gukorwa muri aka gace nabyo turi kubikurikirana kuko amakuru yizewe ava neza neza muri aka gace ntaradushikira. Mu kanya gato turagaruka tubehereza update z'ibikomeje gukorwa ibivugwa neza neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Ibintu biracyakomeye ndetse byakomeje kuba bibi cyane kurushaho, si ibyo gusa. FARDC iragowe mu buryo bukomeye. 23 yari ziko ngo izambara urugamba kugeza kuri uru rwego kugeza ubu byamaze kugeraho. Ubu tuvugana nonaha 23 intare za Sarambwe bamaze kuburizamo mise 5 zikakaye kandi zikomeza zateguye mu buryo bwihutirwa cyane zagombaga kurimbura 23 ku butaka bwa Goma. Ibintu byari byamaze kuba bibi ndetse no kudogera ibyari byapanzwe byose biturikijwe neza mu kigo cya gisirikare gikuru kirimo n'intwaro rutura kugeza uzitari zanakumvikanye neza ku kigo cy'imirwano zagombaga kwibasira 23 intare za Sarambwe zazihagarikiye iyo ndetse n'inyinshi zamaze gushimutwa. Operasiyo y'akantu ku kandi ndetse n'ibyabaye kano kanya turabifite turaje tubikubwire. Nanone kandi igihugu cya Demokarasi ya Kongo cyamaze kwikoraho mu buryo bukomeye kuko Justin Mutamba ukuriye kugeza mu ministeri y'ubutabera wongeye kwimatatura ngo akavuga ku byerekeranye n'u Rwanda ndetse akanatangaza umugambi munini kandi mugari sebuja afite ngo kugaba itero ku butaka bw'u Rwanda ari bya bindi bya cyagisiga kinini ngo cy'urwara rurerure kandi kimenye nda mu buryo bukaze. Basebuja ubu baramubwira bakamuvumira kugahera nguko ibyo yakoze kugeza ubu yongeye gukoza agati mu ntozi. Intambara imaze iminsi isa nk'iyaryamye ndetse kugeza ubu idatuje, ubu yongeye kubyutswa mu buryo bukomeye mu gihe u Rwanda rwakomeje kunuganurwa igihugu cya Kongo ko kiri mu mugambi munini kandi mugari cyane wo kugaba itero koko ku butaka bw'u Rwanda bagakaza ubwirinzi ndetse bukaze cyane. Ubu Yolande Makoro yagize byinshi avuga noneho bikomeye kano kanya byongeye kudogera mu buryo bukaze. Operasiyo akantu ku kandi turaje tubikubwire. Nanone kandi aka kanya turanyarukira isake abasirikare barenga 1000 barongiye boherejweyo harimo aba special forces turibuze kukubwira amazina yabo bagiye hehe bagiye kugaruza defense zabo zose ngo zari zamaze kwatakwa na 23 ndetse ikazishakira aho ziherereye ndetse kugeza ubu naho urugamba rugiye kubera. Ibyo byose turabifite isake ntago ibintu bizoroha habe na gato 23 ngidakuweyo ibintu byahita bihindura isura mu buryo bukaze cyane ibitaro bifite neza 5/5. Nanone kandi 17 aho bita Kamandi ahangaha ni muri teritwari ya Rubero bamaze kwiyunga na 23 nyuma y'uko babonye ko batazashobora urugamba. Ibi byose bikaba igitutu gikomeye cyane cy'intare za Sarambwe zakomeje gushira neza neza ku basirikare ba FARDC bakabura ntaho guhungira bafite. Ubu bari kwigira muri 23 naho rwose ngo ni inkuru nziza ku basirikare b'intare za Sarambwe, inkuru mbi ku ba FARDC. Nanone kandi ndayishimiye na Gisekedi bari gutegura genocide yeruye igiye gutangira ku butaka bwa Kongo mu buryo kugeza ubwo umwihariko ibikorwa byabo birakomeza kugenda biba ikibazo gikomeye muri aka karere kose bagiye gushoza intambara. Ibikorwa byabo se biri kuvugwa kugeza ubu ni ibihe, ni bande babivuze? Ibi byose turabigaruka mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi kano kanya twamaze gutegura mu nkuru zikomeye. Ikaze mwese inshuti zacu z'akadasohoka muherereye hose aha ni ku muyoboro mugari makuru yagezweho kandi atandukanye. Muze twongere tubahurire turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mukandara like subscribe rekore utomutoko mukore no kunzogera tubane 5/5 muri zinkuru zikomeye. N'urugamba rukomeye 23 irimo none rwamaze gukazwa mu buryo bukaze cyane uruzinduko rwa Suminwa turuka Judite ministri w'intebe ku butaka rwa Demokarasi ya Kongo na delegasiyo ye rusize byinshi bikomeye kandi byari bigiye gukora impinduka kuri 23 ariko siko bigenze. Misiyo eshanu zari zamaze gutegurwa, iya mbere niyo gukoresha ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru kandi ngo ryihishe mu buryo bukaze cyane. Mu nama y'akataraboneka huje abayobozi ba gisirikare ndetse n'abagisivile ngo bagirwe inama mu buryo bukaze uzagwa
byagombaga gutuma M23 ivumburwa byibura ahiri hose ku butaka bwa demokarasi ya Kongo, akifashishwa amadrone ngo yahawe iki gisirikare ndetse n'igipolisi mu rwego rwo kugenzura akantu ku kandi kubadasanzwe ndetse n'ibidasanzwe bihora byumvikana muri uyu murwa mukuru Kivu y'Amajyaruguru igoma by'umwihariko mu majoro. Nanone kandi misiyo ya kabiri yari ukurekura abasirikare kugeza ubu batazwi bambaye uniform zitazwi ngo bakajya gukurikirana akantu ku kandi bakora patrouille zikakaye kandi zikomeye cyane mu bice kugeza ubu bakekagamo M23 muri uyu murwa mukuru, dore ko ngo yagendaga ibaka imbunda abandika barasa mu ijoro rwagati n'ibindi byinshi byavuzwe na FARDC. Misiyo ya kane kwari ukugenzura akantu ku kandi ku bikorwa ibyo ari byo byose kugeza ubu bya gisirikare bikarindwa bikomeye igihe cyose bivanwe mu bigo bya gisirikare by'umwihariko ibiturutswa ku kigo cy'indege cyagomba byerekezwa mu bice bitandukanye birimo imirwano byiswe zone netre, gucunga ibigo bya gisirikare mu buryo bw'umwihariko n'abasirikare bazwi kandi bagenzuwe neza. Ibyo byose ngo bigakorwa ngo kandi neza neza ngo ku ngingo bari bamaze kumvikana mu buryo bukomeye. Ibi byavuzwe mu gihe M23 wagiye ikora icyo bita infiltration mu rwego rukomeye ikabinjira na maze ubundi ikabahondagura mu buryo bukomeye. Ibi byatumye ngo benshi muri bo bahunga urugamba ndetse bamenya ko M23 yageze muri uyu murwa mukuru, ibintu biradogera ndetse biba bibikurushaho, ari nabyo ngo byaci intege FARDC igahomba operation nyinshi cyane yagombaga gukora. Ubwo rero M23 ibyo byose ngo byari byamaze gushirwa mu bikorwa muri ijoro neza neza, aho imodoka imwe kugeza ubu itazwi kugeza ubu birango byayo hariyo yavuye ku kibuga cy'indege mu buryo bwihutirwa cyane ipakiye drone ziswe z'ubwiyahuzi na drone kugeza ubu zikora icyo bita night vision za AUVs zagombaga gukora agashya gakomeye mu kuvumbura ngo intwaro zose ziri mu butaka nizo M23 ngo yibitseho. Ariko mu buryo butunguranye cyane abasirikare bambaye impuzankano za FARDC bahagaritse iyo modoka, barangije bakura abasirikare muri iyo modoka bababwira ko babakeneye, bakigera hanze bararaswa barashishwa imbunda ziriho sayirensa, iyo modoka isiburirwa irengero mu buryo butazwi. Misiyo ya kabiri niyo M23 yakoze muri uyu murwa mukuru igihe yaburizwagamo igitero gikomeye cy'abasirikare n'ubundi biswe ngo abahibu bahigaga bikomeye cyane ngo abasirikare ngo bihishe muri uyu murwa mukuru ngo bararabawuzenguruka ariko batazwi mu buryo butazwi kandi budasobanutse cyane, baje gusanga bose bapfuye ariko bakurwa mu buryo kugeza ubwo umwihariko. Ariko abaturage batanze ubuhamya bavuga ko barenga batanu bapfiriye muri iyo misiyo. Misiyo ya gatatu niyo kuba ngo hari ibikoresho by'ikoranabuhanga nabyo byahise biburirwa irengero birimo amaradari karundura kugeza ngo yari arimo kuzamukanwa mu bice bitandukanye birimo hano kugeza muri Nyiragongo havugwa defense kakaye cyane kandi ikomeye M23 yibitseho. Misiyo ya kane M23 biravugwa neza ko yaburijemo izindi misiyo igihe yinjiriraga ibyombo, ubundi ikoranabuhanga ryabo ngo rikabura ibintu bikadogera mu buryo bukaze abasirikare bari rusayo biteguye kwinjira mu mirwano no bakabura uko bagenda batarahabwa order. Izindi misiyo zivugwa ku mwanya wa gatanu niyo M23 kugeza ubu yongeye gucanganyikisha za radari zabo, ubundi kuzamura indege bakabona ko bitagishobotse mu bikorwa byose bamaze gupanga muri iyi minsi. M23 bakabona ko rwose ngo iryamye amajanja mu buryo bukomeye. Ibyo bikaba biri gutuma M23 ikidegembya ikanakora n'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu biri gushegesha ndetse bikanatesha umutwe ubutegetsi bwa Kinshasa bumaze kubura ubucira nayo bumira ku butaka bwa Kongo. Nanone kandi ku rundi ruhande, reka tubanze tunyarukire ku kibazo gikomeye ubu Justin Mutamba ministri w'ubutabera amaze guteza ubwo yasuraga gereza ya Monzenze akiya kwibasira perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'abanyarwanda muri rusange ngo bazagabwaho ibitero ngo ndetse bazanafungwa n'ibindi. Ibi nanone kandi yongeye kubishimangira abwira abo bantu bisa nk'aho